Bagasanga umuhungu n'umukobwa ni bazima, bakagera mu rugo bakabura urubyaro, wambwira ko ibyo bintu byaba ari ibiki? Icyo gihe rero hagati abagabo cyangwa se abasore n'abakobwa, ibi bibazo bakunze kubigira. Ariko mu by'ukuri kugira iki kibazo ni ikibazo, kandi kuvuga ngo urabanza ngo utesitinge ngo umukobwa ngo urebe yuko ngo abyara cyangwa atabyara, mu by'ukuri wuba ihame ry'urukundo waranje kurya. Ibaze ugiye gushaka ufite inda y'amezi 3 kugira ngo utesitinge umugabo umenye ko ndatokesha mu izina rya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes, reka nongere mbasuhuze mwese badukurikiye muri kano kanya N4GTM nk'uko musanzwe mutumenyereye. Ikiganiro nacyo ni cya kindi, ni The Connect. Ndacyari kumwe na ba basore n'inkumi banjye kabisa, turi tayari, twahabaye uyu munsi. Hanyuma reka nshimire wowe wakoze subscribe, ariko kandi nashimire wowe watanze comment ku biganiro byacu. Turabashimiye cyane kuko mudahwema kabisa kuduha ibitekerezo byiza cyane. Njye rero ugiye kureba kino kiganiro nitwa Morgan cyangwa se inde? Mr Momo. Cyangwa Mr Momo. Ngayo nguko. Uyu munsi rero tubafitiye iki? Uyu munsi tugiye kuganira kuri topic ikaze aha ngaha. Abantu baje badutera amabuye, ubundi twigurukiye twizamukiye. Tony, baradutera amabuye mani. Nabundi ngo igiti kiriho imbuto nicyo giterwa amabuye. Baratumara abakobwa n'abahungu aha ngaha kabisa. Ngayo nguko rero. Hanyuma uyu munsi topic dufite imeze gutya. Ngo muri no minsi viziyo igezwemo, niko bavuga, igezweho, ngo ubu no gushaka umusore, ngo ni ugushaka umukobwa yaramuteye inda afite nk'amezi nka 3 cyangwa 4, kugira ngo nyine amenye ko abyara umukobwa atazatwara umuntu akamubera inyatsi. Imyumvire hano hanze ni danger, ntabwo byoroshye. Ariko nanone no ku bakobwa nabo ngo niko bimeze. Ntegura kino kiganiro nabanje kuganira n'abasore benshi, ariko kandi nganira n'abakobwa benshi cyane. Abakobwa naganira nabo barambwiye bati ntabwo nakwemera gusanga umuhungu nzi ko bitavamo cyangwa se atabyara. Ndi kumwe n'umusore aha ngaha, ndi kumwe n'umukobwa aha ngaha. Ubwo ku mpande zombi turaza kugira uko tubigenza, turabyumvikanaho byanze bikunze. Sisi, ameze muti? Meze neza, ndavibra. Uravibra tu, uratoguta ukikomereza. Tony, ari mu mitogoto nawe se? Yanjye meze neza. Meze neza. Ntabwo vibra se wowe? Ndavibra nanjye. Nanjye ngo uratogota. Ngiye nditogotera ubundi nkizamukira, ubundi nyuma nkakubitaho kuvibura. Ibintu bigata. Yes, topic mwamvise rero. Ariko nyine ibyo nibyo biri kuvugwa hano hanze kabisa, ngo byakaze. Umusore ngo gupfa gushaka umukobwa atamuteye inda ntabwo biri guhura neza. Abo benshi ngo bari gushaka muri no minsi bari gushaka bafite inda z'amezi 3 kabisa. Urumva Sisi, ibaze ugiye gushaka ufite inda y'amezi 3 kugira ngo utesitinge umugabo umenye ko ndatokesha mu izina rya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tony, ariko ibintu ntago mu by'ukuri nubwo turimo tubivuga biriho. Biriho. Abantu bafite imyumvire, abantu baritwaza ino myumvire, abantu baragendera kuri ibi bintu mu by'ukuri, kandi ntago ari ibintu mu by'ukuri abantu bagakwiye kuba barimo bagenderaho. Ni kwa kundi umuntu aba arimo yororosa ikintu, arimo ahishira ikindi kintu runaka, akitwaza iki kintu, akitwaza ibi ngibi, akitwaza ibi ngibi, mu by'ukuri bidafatika. Ibintu arimo agenderaho ari motife zidafatika, nk'uko twakomeje kubigarukaho kenshi. Yego. Rero wa mugani birumvikana. Ariko ngewe abantu nagiye nganira nabo benshi cyane. Uyu munsi naganiriye n'abakobwa, barambwira ngo ikibazo gikomeye cyane ngo gifitwe n'abagabo. Yego. Ariko nanone ngeze mu bagabo nabo barambwira ati reka reka, abakobwa nabo bafite ibibazo. Oya. Turaza no gutanga intuza hagati abagabo cyangwa se abasore n'abakobwa, ibi bibazo bakunze kubigira. Ariko mu by'ukuri kugira iki kibazo ni ikibazo, kandi mu by'ukuri kugira iyi myumvire imeze gutya nabyo ni ikibazo. Ni ikibazo. Kuvuga ngo urabanza ngo utesitinge ngo umukobwa ngo urebe yuko ngo abyara cyangwa atabyara, mu by'ukuri wuba ihame ry'urukundo waranje kuryica. Warangije kwica, warangije kuviolatinga, kuviola rwose iryo hame ry'urukundo cyangwa se iryo tegeko ry'urukundo, kugira ngo ujye gutestinga. Se ubundi koko urajya gutestinga uwo muntu wowe Wowe ubwawe witesitinze. None se hari umuntu Cyangwa nawe ubwo bagiye kwitesitinga. Wagira ngo ni imineke cyangwa urimo ugenda ukandakanda. None se hari umuntu ubaho wakwitesitinga? Byashoboka ko wakwitesitinga wowe ubwe ku giti cyawe, ntabwo byakunda cyane ugiye kwa muganga. Niyo mpamvu abo ngabo bajya gutesitinga. Baba bagiye gutesitinga. Ni ukwitesitingura, nimba ari ukwitesitingura. Ntabwo ari njye nabizanye, abantu bankurikiye ahangaha muri kano kanya bambabare, si njye nabizanye, narabyumvise kandi akariho karavugwa. Akariho ntikavugwa se? Aha twagiye ku bakobwa noneho sasa cyane. Ngo impamvu abasore, ngenda avuga ku ruhande rw'abasore, impamvu abasore batarimo gushaka abakobwa kwa kundi nyine dusanzwe tubimenyereye, bashaka umuntu bahuye bakundana bakagera igihe cyo kubana batararyamana, impamvu ngo bitari kuba muri ino minsi, abakobwa ngo hari ukuntu mu buzima busanzwe baba barahuye n'abahungu benshi cyane. Noneho nyuma yo guhura n'abahungu benshi cyane rero, hari bamwe bateye amada, hari abandi byagize gute, noneho hariho gufata ya miti imwe ikakaye y'igikenya y'igikatu, urumva, kugira ngo hari kwa gukuramo amada n'ibiki byose n'ibiki byose. Noneho abahungu rero bakavuga bati twebwe se nindamuka nkubitanye n'uwo mukobwa wakoze ibyo bintu byose, twabana ntabyare bizagenda bite? Arara agahitamo kuvuga ngo njyewe hakiri kare reka ntesitinga hakiri kare. Kucyumva ko abakobwa bose baba barakoze ibyo byose, none se kugira ngo avuge ngo agiye gutesitinga, ase ntabwo ashobora kujya gutesitinga uwo mukobwa, agasanga ahubwo umukobwa si ufite ikibazo, ahubwo niwe nyiri bwite ufite ikibazo. Oya, twabivuze we baritesitinze mbere. Oya, n'abasore turi bubagarukeho. Ubu turi ku bakobwa, turi kuvuga ngo ubu ngubu hari abakobwa baba barakoze, yego, barahuye n'ibyo bibazo, yego, nyinshi cyane, bagakuramo inda bakagira gute. Noneho rero ubu niho duherere ku bakobwa, urumva. Ariko mama ni hahandi nubwo umukobwa yaba yarakoze ibyo byose agahura n'uwo musore agiye gutesitinga bikanga, ni hahandi still umuhungu nawe ubwo ashobora kuba afite icyo kibazo. Abizi gute se ko abyara? Arabizi we ubwe nyine, nawe ashobora kuba atabyara. Ariko noneho ndi kureba intandaro y'ibyo byose aho byaturutse mbere na mbere. Reka mvuge kuri iki kintu. Mu by'ukuri kugera kuri level yo kujya gutesitinga, yewe umukobwa cyangwa se umuhungu ujya gutesitinga cyangwa se gutesitingura, sinzi byaterwa nuko ushaka kubivuga, sibyo? Ugiye gutesitinga, ese undi urukundo rwanyu rugeze ku iyihe level? Sibyo? Bwo kujya kuvuga ngo umukeneye iyo test simbizi, wagira ngo ni amashanyarazi ugiye kureba. None se niba byose bifatanyiriza hamwe kutuzanira, umva nyine nkubwiye, ntago ari uko ngo ishyigikiye abantu batestinga mu nyumva neza, momo nyumva. Nimba koko mugeze kuri iyo level cyangwa se urwo rwego rwo gutestinga, sibyo? Hariho ibitaro bibafasha gukora ibyo ngibyo, gufasha gukora izo test, bakamenya izo test, babikora nyine kinyamwuga mu by'ukuri. Kandi nimba banashaka nyine kureba imbere urubyaro ni impano y'Imana. Ni impano y'Imana, si ibintu. Hari abantu benshi bafite amafaranga, bafite ibintu byinshi cyane, ariko urubyaro bararubuze. Ariko umuyede n'umufundi bahuye rwose bigahita byikora. Rero iyo ni impano y'Imana. Nta kuntu wajya kuvuga ngo ugiye gutesitinga, ngo ugire wajya n'imineke uri bugende ukandakandaho ngo wumve ko yanetse cyangwa se itanetse. Urakoze cyane Tony, uvuze ku kintu cy'abaganga no kubanza kwipimisha n'ibiki n'ibiki byose, ibyo byose bikubiye hamwe. Ariko Cecile, nabizi kuri dogiteri, sibyo? Nibeshye? Ndi muganga byo. Uri muganga byo. Byo byanyabyo. None se mbabare mbwize ukuri, koko iyo bapimye umuntu bagasanga umuhungu n'umukobwa ni bazima, bakagera mu rugo bakabura urubyaro, bambwira ko ibyo bintu byaba ari ibiki? Icyo gihe rero ni hahandi utawemera ko hari undi muganga w'abaganga, ariyo Mana. Kandi ibintu byose bibera igihe. Yego, ibyo nibyo cyane ndabyumvisha. Ariko rero ubwo dufatiye urugero kuri abo bantu n'ubundi basanga ari bazima bose, ariko nyuma bakabura urubyaro, tukamenya amakuru yuko bari abantu bari bazima n'ubundi koko, ariko bakabura urubyaro, niho hatangirira bya bintu byo kuvuga ngo ariko watestinga nkareba ko n'abariya bari bazima, none uyu munsi bikaba byaranze. Mama, Iyo myumvire ntabwo twabashyigikira. Niyo mpamvu twatangiye tuvuga ngo umuntu ugira urwo rwitwazo rumeze gutyo mu by'ukuri ntabwo ari urwitwazo, sibyo? Niyo natangiye mvuga ngo ni ikintu urimo uhishira mu by'ukuri, ni irari urimo ugenda worosa, kuko mu by'ukuri nimba ujya gukunda sinzi nimba warakoze niyo test ngo ubanze ngo urebe ngo nagiye gukunda sesi ngo hariya hariho runaka. Oya none se wowe ukuri kujijisha ibyo ngibyo, ntabwo uzi abantu bari gukundana muri ino minsi bashingiye ku bintu nyine. Urwo rukundo ntabwo ari rwo twebwe turimo twamamaza, ntabwo ari rwo turimo twamamaza, ntabwo turimo dushyigikira, sibyo? Abo bantu bameze gutyo nahindura imyumvire mu by'ukuri, nahindura imyumvire, sibyo? Ni naho nishobora kuba intandaro yo gutuma ingo na zimwe zigenda zisenyuka, zibomoka rwose, zigasenyagurika. None urumva urukundo mu by'ukuri, reka tubanze turebe urukundo, kuko n'uyu muntu ashobora kugera no muri urwo rugo agahura n'ibindi bibazo bitazatuma abyara, sibyo? Ashobora kugira impanuka, ashobora n'izindi accident zitandukanye zatuma uyu muntu atakaza urubyaro, wowe ubivuga cyangwa se uwo mugore wawe, nimba uri umukobwa cyangwa se nimba uri umuhungu. Rero icyo nshaka kuvuga mu by'ukuri, reka tubanze twubakire ku rukundo gusa, birangire twubakire ku rukundo, tumenye ngo turakunda. Hari abantu bamaze imyaka hafi 25, 26 cyangwa se inarenga nta mwana, ariko abo bantu barakundana kandi baraba none se mbere na mbere. Niyo mpamvu mama twavuze twakomeje no kubigarukaho, ari nyina w'umwana ari nyina w'umwana n'umwana uri umugabo wabura nde? Ntabwo biza abadukurikiye nibadusubiza aho ngaho muri comment, baguhitishijemo urabura nde hagati ari umwana ari nibadusubize. Reka tugaruke ku bakobwa. Ceci, n'abakobwa naganire nabo bambwiye ko nabo batifuza gushakana n'umugabo nawe utabyara. Urumva, wowe uri umukobwa ukamenya ko ngewe ndi umusore ntabyara, wabyihanganira mbere yuko tubana, wabyihanganira tukabana, uramutse ubimenye ugize amahirwe yo kubimenya, kwakundi cyo kwipimisha nkuko wakomeje kubivuga, hanyuma ugasanga ngewe nyine byarizinze nta karimwe, wabyemera? Naragukunze ngewe sese naragukunze by'ukuri. Na ese ntago wazicuza? Oya ntabwo nakwicuza. Sesi watubwije ukuri koko. Urukundo rurihangana man. Yego man. Naragukunze by'ukuri. Urumva udashidikanya 100% yuko ushatse ufite imyaka 25 uzabaho imyaka 100. Iyo myaka yose isigaye urumva uzabyihanganira kuzakomeza umeze utyo. Abantu mudukurikiye mutubwize ukuri. Kwihangana Imana ikazankora igitangaza nk'icyo yakoreye Abraham na Sara. Birashoboka. Hari n'inkuru nyinshi mu Bible. Dufite ingero nyinshi cyane n'ubuhamya bwinshi n'ahantu hanze abantu babana rwose. Umuntu akaba yaravuye kwa muganga bamubwira ati we ntabwo uzabyara, ariko nyuma igitangaza kikaba. Kera ngo abantu bajyaga bakora ibintu nk'ibyo ngibyo kera, abakobwa bajyaga gushaka batwite ngo barabarohaga. Sinzi ukuntu babivuga mu Kinyarwanda, sinzi ahantu nabyumvishe, ariko ngo barabarohaga. Hari abo barohaga mu ruzi bajyana mu mashyamba, abandi mu mashyamba. Ngo abo mu ruzi, abo mu mashyamba ngo iyo wagiraga amahirwe ngo atoragurwaga n'abahigi cyangwa se abashi. Abahigi cyangwa abashi. Ubwo wabaga ugize umugisha, ariko bamwe ngo baranapfaga. Yego barapfaga. Noneho rero ngo barohaga mu mazi, ngo abo ngabo bashakaga. Ahubwo reka tuvuge kubera iki barohaga abakobwa gusa, abo bahungu simbizi, ntabwo mbizi abantu badukurikira batubwira abo bahungu rwose. Ariko ngira ngo kera ngira ngo nta mugabo w'ikigoryi wabagaho. Ubundi bakabaye babafata bombi, sibyo? Nimba bari bubamanike, nimba bari bubatwike bose hamwe, ariko bafata umukobwa bakajya kumuroha iniga yigaramiye hari ngo imvura ngo yatumye ngo imvura mu gasozi k'iwabo ngo yanga kugwa, ngo yanze kugwa, bakamufata bakajya kumuroha ngo aratwite. Ni ibibazo bikomeye cyane kabisa. Kandi urumva icyo gihe byabaga biri ku mukobwa wenyine gusa, umusore yabaga yigaramiye hariya kera. Abo ngo rero ngo baroshye ubu ngubu ngo nibo ngo ubu ni abagore b'abakongomani ba kera, ntabari abana n'abishwa b'abanyarwanda. Ntabwo byoroshye, ntibyoroshye. Ubu ngubu rero byaracitse, nta bintu byo kugufata ngo bajye kukujugunya, ahubwo bakugira inama ubundi Gahunda zigakomeza, ubukwe bukaba n'ibiki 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 n'ibiki. Ariko nako ndumva kera byari bimeze koko nimba koko ukunda umuntu bakajya kumuroha, bakamuroha agapfa, wanamuteye n'iyo nda, mu by'ukuri nawe ibaze momo. Ariko rero tuvugishe ukuri, abantu twamenyereye ibintu muri ino minsi. Ceci, mbabare mbwize ukuri, uri umukobwa urumva ko kera babarohaga nta bintu by'imiyaga, nta miyaga bagushyiriragamo, nta n'ibiki, bakagufata wowe Cecile kuko wasamye inda, bakajyana no mu mazi bakuboshye mu mazi, ukagenda bari kukureba. Kuko urumva cyakora ariko binanashoboka ko umuntu ashobora no gufatwa ku ngufu, ariko nimba ibyo bintu byabagaho koko, bari true story koko ariko koko byarabagaho, ariyo makuru dufite, byabagaho byanze bikunze abakobwa baririndaga. Herega kera gihe nta n'umuntu wapfaga, ariko na kera niko byabimeze. Njya nganira ahantu twagiye njye na Cecile, baratubwira ngo umukobwa ngo yanyuraga mu nzira imwe, yabona nk'umuhungu anyuze hari agakata akajya kumanuka iri epfo, agashaka undi muhanda anyuramo. Nawe ubu ngubu ni ugufatana ku rutugu, ni ugufata selfie, ni ibiki byose. Ni bimwe bya kera bajyaga gushaka umukobwa uri umusore bakamukuzanira utamuzi, n'ibiki n'ibiki byose. Ariko nyine ubu ngubu byaracitse. Niyo mpamvu uri kumva nyine, uri kumva ngo gushaka ubu ngubu baragenda bakakuzanira umugore, bakakuzanira umugabo. Iyo myumvire nawe bagiraga yo gutestinga, bakabyara cyangwa ntimubyare. Viziyo, ariko viziyo ni mbi. Ibi bintu byo ariko viziyo ntiduhindura imyumvire y'abantu. Niba nkunda ngo isi ngo ntiduhindure, ahubwo tuyihindure. None se basangira ngendo, aba bantu koko tubabwira iki koko? Turatokesha iyo myumvire, twirukana abazimu, izo za karande, iyo karande rwose abantu twirukana abazimu, turayirukana rwose, tubirukana n'insenyi twizamukira, turabirukana abo bazimu bashye. Ngaye nguko mwa bakobwa mwe nawe mwa basore mwe, abantu bari gukora ibyo bintu muri no minsi, bamwe bakajya gushaka batwite, abandi bakajya bagashakwa batwite, abandi bagashaka baratenda. Ngo turabamaganye mu izina rya Yesu, ngo ibyo ntago bikwiriye abantu b'Abanyarwanda. Wapi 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 wapi. Tony, Ceci, ubuse tubagira inama, se umuntu wamugiriye inama n'ubundi ko babirangije bahindura imyumvire. Imana ibakaraga ibahindura imyumvire, ibakaraga ibahindura imyumvire mbere y'uko Imana ijya kugukaraga, mbere y'uko Imana ijya kugukaraga, kuko yagukaraga. Reka duhamagare Imana ibaturebere. Imana yashyizeho ubundi abarimu, yashyizeho abarimu kugira ngo bakwigishe mbere y'uko yonyine ikwikaragira, sibyo igukaranga. Reka abo bantu tubafashe, natwe turi kubivuga ibyo byose biriho mu basore, mu bakobwa. Mu by'ukuri ikintu bose barimo batagatinga bareba imbere, barimo barareba urubyaro, bari kureba urubyaro. Kandi urubyaro nk'uko nakunze kubigarukaho, urubyaro rutangwa n'Imana. By the way, hari n'ababikora, hari n'abakora ibyo byose n'ubundi bikarangira byanze, bataranabana, bagashwana hakiri kare rwose cyane. Urumva sibyo? Sinibaza n'uwo muntu igihe agiye gutestinga, nimba abanza kumenya ngo bimeze gutya na gutya, ngo biragenda, ni handi zisenyukira aho ntituhindure, umbabare cyane atazajya umuntu ntera amabuye. Sinzi ukuntu, ariko byanze bikunze habanje urukundo mu by'ukuri. Niyo mpamvu abantu bageraho bagasanga ingo zirimo zirasenyagurika, zirimo zirajya gute, nabyo bishobora kuba intandaro. Ntabwo twabaye mu ngo, ariko ndatekereza nayo ishobora kuba, turanabyumva bera mu ngo byose turanabyumva. Hari n'ikindi kiganiro tuzategura cy'ingo cy'abantu bashakanye, umugore n'umugabo babana mu rugo, uburyo baba babanye. Inama yanjye rero ntanga, sibyo? Yewe mukobwa, yewe muhungu ushaka gutestinga cyangwa gutestingwa, sibyo? Urwo rubyaro ushaka rutangwa n'Imana. Nicyo kintu nagarutseho, natangaga urugero, umufundi n'umuyede baragiye barabyaye, wa muntu ufite amafaranga, ufite ibiki byose, aragerageje none amaze hafi imyaka 30 nta rubyaro afite, sibyo? Akakadoptinga, akagafata, sibyo? Rero ikintu cyose reka tubanze urukundo, kuko byanze bikunze nimba ugiye gutestinga mu by'ukuri n'urwo rukundo ngenda rubarira ku mashyi, narwo nta ruhari, kuko nusanga kuko nta atujuje ibyo bisabwa n'ibyo ukeneye, urakata urigendera, ujye gushaka bya bintu ushaka. Ariko mu by'ukuri reka turebe koko uyu muntu koko nawe waramukunze, umureba Uramukunda, uravuga ngo kuko yakubyarira abana cyangwa se yakubera papa w'abana bawe. Rero reka abantu bubakire ku rukundo mu by'ukuri. Yes, urakoze cyane Tony. Cecile, bambwire bari abakobwa, mwabakobwa mwe n'abahungu mufite ubushyuhe muri ino minsi, mufite ibibazo. Ntacyo na kintu na kimwe narenza kuri byo brother Tony yavuze. Umwana ni impano y'Imana, ni gift. Twebwe ntabwo twabishyiramo imbaraga zacu, ahubwo tugire urukundo rw'ukuri muri twebwe, twubakire mu rukundo nyarwo. Ndahamya neza nashidikanya ko Imana ari uko yabigenza. Yaguha gift, itayiguha, byose ugomba kubyakira. Ibintu byo gutestinga no simbishyigikiye, turabyanze. Yes, ngaya nguko ngere ndababwira ngo rero ukuntu ibintu byifashe, ngewe ntago nza kuvuga ibintu byinshi cyane, ndakubwira ngo wa mugani ibintu byo gutestinga no turabyanze. Hanyuma wihanganire bya bindi byose, rindira uzarye akagabuye, itonde ugende neza, ureke ibintu byo gushyuhaguzwa wa musore nawe wa mukobwa.